none ukiro kigano kigiye kuba kirekire wihangana ahubwo ndivyo abakunzi bacu baba bashaka rigiye bambwira ati iminota ya mugabe kwigabanya reka nicare neza noneho nanakubwiza ukuri hari umugabo yatangiye proje ye ayikorera hari mu majyepfo azana n'umuzungu kugira ngo bibere gite ariko yakozwe n'umunyakenya yinjizamo ayimporoyinga umunyarwanda umwe azana n'uwo muzungu bakodesha igipango baravuga ngo bo baragura imbwa z'ibibwana bashora amadorari 300,000 buri mbwa buri kibwana bakiguraga amadorari 200 barabigura kugeza aho ibibwana birangiye byuzura igipango noneho barangiye bongera igiciro bati noneho ikibwana turakigura amadorari 500 kuko byari byashyize mu baturage wa munyakenya abwira umunyarwanda wa munyarwanda uzi ko bari batatu wa munyarwanda akajya bihereza abaturage kugira ngo baze babigurishe uwo muzungu uwo muzungu akongera akabigura ariko urumva ubwenge bwe kugeza ikibwana kigeze ku gihumbi cy'amadolari kigeze ku gihumbi cy'amadolari bya bibwana byo abyinjiza abisubiza abaturage anyuze muri wa munyarwanda kugira ngo noneho byongere bigaruke bigure arangiye yigira i Burayi amafaranga ye yari amaze kunguka inshuro eshatu icyo kintu uracyumvise kuko niwe utumva iyo bizinesi ukuntu yakoze ubwo butekamutwe uko bukora ntabwo aba bantu baba bakibyumva ubwo butekamutwe ko ari bwo bugezweho ko busa nk'ubu buri mu bintu byose wagiye uvuga hariho ibiti byigeze kwaduka mu mutara wose ngo hari specific tree ngo hari igiti usize niba cyitwa gute ngo ugishakishe kivamo parufese egwego niko baba baragihigaga cyane baragihigaga ariko umuntu wakoze uwo mushinga nta nubwo ibyo biti byarengaga yari abifite niyo wari ubifite wabiguraga niyo wari ubifite yageze hagati akajya anabibagurisha kugira ngo bongere babimugurishe kugezeho abibagurishije baramubura moto zose zo mutara zahise zitajya zitwara abantu zaragiye gushaka ibyo biti kugezeho bamubuze ariko amashyamba bari bamaze kuyasa leta kugeza bihagurukiye ngo ni igiti kivamo parufe bakavuga uganda yigeze kwaduka ikintu hari abantu baba bafite imitwe irimo uruhara ugasanga uruhara rurabengerana n'ikirahuri gusa hakaza ikintu ngo iyo mitwe ngo hari ubutunzi burimo birashake abantu babaca imitwe leta yagiye guhaguruka abasaza batakigira imitwe poroje y'umukino w'amahirwe atawuregiretinga nawe ntabwo bivuga ngo nyiri uwo mushinga ngo yagize amahirwe make ngo noneho baramurye amafaranga yose bari butombore aba yayabikennye aba yabanje kuyinjiza cyane urumva ibintu ukuntu bikora wowe ukaza ese utekereza yuko tuvugiye iyo kampani yitwa niba inzozi roto sinzi niba ari inzozi roto utekereza ko yiyandikishije muri RDB idafite igishoro hari n'amafaranga asabwa na minikomu kuba ufite menshi urakoze icya kabiri iba ifite ahantu heza yakodesheje heza hasa neza hasa neza icya gatatu iba ifite abakozi n'abasekirite iba ifite n'abasekirite iba ifite n'amasikirini ibyo byose bishyiraho kugira ngo wowe ukire kugira ngo wowe uyirye ihombe ariko kuki abantu baba ari ibicucu vurema mbese uba wumva igambire yashyize uwo mushinga wo kugira ngo we agukize wahombe cyangwa se mugabanire hagati uye abantu baba bari butsinde uwo munsi barabaza nubura arebye emutiyeni rwishyira muri tombora nabyo uri umwisuku ni ibintu by'amahirwe bibaho
nabyo barabibira ubusa kabone na leta niyo yabishoramo ibibiba ya reka nongere mbahe ikaze kuri Equal Times. Equal Times rero tugiye kurangiza ikiganiro kitari cyarangiye andi pati tu y'ikiganiro twari twakoranye na Robert Mugabe, tugaruka ku myitwarire ya sosiyete nyarwanda n'ibiri kugaragara muri sosiyete nyarwanda. Reka dukomereze aho twari tugeze. Ako se ubona ari iki gituma abanyarwanda batacyumva ngo umuntu agirwe inama ku Mugabe? Uburere buke abantu benshi ntabwo barezwe, abantu benshi ntabwo barezwe, ntabwo basu nibazi abantu benshi bamwe base baguye mu magereza kubera jenoside, abandi base n'ababyeyi babo bazize jenoside, abandi base na base wabo baguye, abari kubarera baguye ku rugamba rwo kuboza iki gihugu, abandi ubukene bwatumye batabana, abandi ikiganiro ushaka kunjyanamo cya politiki ariyo yose, politiki ishingiye kuri sosiyete, ariko iyi sosiyete irarwaye, iyi sosiyete ikeneye umuganga, iyi sosiyete hari umuririmbyi waririmbye ngo isi irarwaye, ariko isi ntabwo ari imisozi n'ubutaka, isi ni abantu. People are sick and seriously sick. Ako se ku burwayi uko ibintu bisa nk'aho bigenda bicururuka, mbese nubona abana bato basiga imyaka 10, 20, 21 arwaye diyabete, afite kanseri, umwana w'umukobwa kansa, ukabona arwaye depresiyo, indwara zo mu mutwe zongera ngo ibitaro bya Karayesi bimaze kuba z'abakobwa bari Karayesi bimaze kurengera abakobwa beza benshi bari Karayesi, abahungu beza benshi b'ibigango babandi b'abasore bameze nk'abasitiyu biyuzuye magerage. Narijya kujya koko nabo bari Karayesi, utari Karayesi ari Madrid, bakakubeshya ngo runaka yagiye hanze yibera amageragere, si ubwo ni buzima nyabake. Why biba byaragenze bite kugira ngo ukiri iyo yose uburyo utagira n'akenge kakugarura? Ni ikibazo, ariko ubona ko harimo n'ababishinja iterambere. Mu minsi ishize twabonye akabari kafunzwe kajyagamo abantu bambaye ubusa, buri barerekanywe n'uko atari byiza kuzana amafoto y'umuntu wambaye ubusa ku mugaragaro. Bamwe bakavuga ati ni iterambere, ni imico twiga ahandi. Nonese abo bambaye ubusa njye ntabwo ashyigikiye ubwo bari bwambaye ubusa, ako njye nta kintu binantwaye, urebye buriya njye ndafungutse mu mutwe. Niba umuntu yujuje imyaka y'ubukuru mu bwambure bw'ubusa bwe, akaba ari ujya kubureba akabibona, umukobwa wa bwambure akabonamo amafaranga, urumva uwo mukobwa kugira ngo yambare ubusa yemeye kwiyambura icyubahiro, dignity ye n'agaciro ke for the money. Ubundi ahantu habi umuntu ashobora kugera ni ukwiyambura k'agaciro kawe for the sake of money. Niyo the huge desperate position, ariko niba wayijyanyemo ubigambiriye and you enjoying it, ukumva ko ako gaciro kawe nta kintu bikubwiye. Nuko jyewe Mugabe naza nkareba ubwambure bwawe nishyura amafaranga yawe ngo uzamenya ko agaciro kawe kangana n'ayo mafaranga ndi bwishyure. Kumva se ko bariya babareba bo ntibataye agaciro, bariya bakobwa biyambura kuko hari ababareba cyane, ntuse bakwiyambura baba bari muri dushe se, kandi ababareba ni abanyarwanda bagenzi babo. None se abantu abagabo bose bakunda ubwambure bw'abakobwa, ibyo byo ntabwo ari ibanga, kandi ntabwo bibi naha gusa mu Rwanda, nuko mu Rwanda akantu kaba ngo isi yacitse umugongo, ariko ikintu kidahutaza umuntu ntabwo nakwifuza kubona mayidota umukobwa wanjye abijyamo, sinakwifuza mushiki wanjye ari muri biriya bintu ariho ashakira amafaranga. Twumvikane na sosiyete ari ubwo igira abantu nabo batitaye ku gaciro kabo. So ndabizi ko mayidota ntabwo yabijyamo kubera yuko
ukuntu tugerageza kuganira n'uburyo agomba gukora n'uburyo agomba kwiga n'uburyo agomba uburyo ngerageza kumuimpoweringa nizera ko atapfa kubijyamo hariho rero benshi miryango iba yaratandukanye na bakiri n'abatoya cyangwa ugasanga umugore yabyaye abantu umunani cyangwa batandatu ku bagabo batandatu batandukanye nta nubwo azise ninde n'utarise ninde yirirwa ashaka uwo bagerekaho ibintu byari ivanze usanga n'umugore mbese ariko ikibazo aho kiri ikina unarebye ni morality decay iyo morality decay cyangwa gutakaza umuco morality buriya birenze umuco morality izanamo n'umutima nama izanamo n'akantu ko kuvuga ngo ariko se abandi babarambona bate aha hantu ndi uwahansanga yantekerezaho iki ibi nambaye mbona arambona ate bakazana amateori y'uburaya babeshya ngo kandi bo bari mu Rwanda ngo jyewe ngo nambara gutya ngo kugira ngo jye nishime ngo ntabwo nambarira abandi kuki ujya kuryama ukayikuramo si iyo myenda yose ntabwo uba ukeneye ibyishimo none se the fact is you are advertising your body that's the fact kandi wa advertising umubiri wawe kuko ari utekereza ku butunzi bwinshi ariyo capital yawe ufite hari ikiganiro nakoze mvuga ku bana b'abakobwa mba naragikoranye namwe n'abana b'abakobwa ibintu bakora biteye ubwoba abantu bashaka kuvuga urabona hariho n'itsinda ry'abantu baba bari bigira inyaryenge ariko bamanipira ibyo mvuga byose kugira ngo babigaragaze ko warengereye wenda oya yuko ngambiriye nabi ariko reka mvuge iki kintu kwanza sosiyete idahanwa ibaho ndetse ribi zashobora guhuza amategeko n'umuco ikurikirana bishe amategeko ikurikirana bishe umuco ibishobore biragoye ibi ni ibibazo by'iwacu mu ngo reka ngubwire Rurangwa wowe uri umusore umeze gutya n'aka kazi kawe ukora n'iyi cano yanyu n'iyi kamera uriho wiyemeje gukora aka kazi utagahisemo ushobora nawe kwigira muri ibyo ubuzima bwo kwigarabya nta kintu ukora ukwirirwa uteka abantu umutwe unywa ibiyobyabwenge ugira gute ubuzima bwo gusohoka ereka ubuzima pleasure ubuzima bwo kwishimisha buraryoha ariko buragusenya kandi niburamba ndagira ngo tugeraho ushobora gupanga ibyishimo bigushimishije ariko ari wowe wabiteguye yego atari iby'abandi baguteguriye ngo winagemo yego winagemo ngo ahubwo bagukoreshe kugira ngo ubashimishe icyo rero ntabwo ari sawa ujya ubona bariya abasore bishyize hamwe bagakora igitaramo cyo gusetsa abantu that is good amafaranga yabo naho bajya kuyanywera baba bayakoreye barayafite wowe urajya kunywera amafaranga udafite uragenda ngo ugiye mu kabari ngo ufate icupa rimwe ngo niri ubura y'abandi abandi si urabashakira iki niba utabishoboye iryo cupa rimwe warinywereye mu rugo ubundi si iyo nyota itamarwa n'amazi n'imarwa na kofi n'imarwe na fanta imarwa ngo ni ngo na mitsingi enye esheshatu iyo ni inyota ishaka izakurimbura uburyo nyota itazaguta ku giti inyota ni nyinshi cyane imarwa na mitsingi umunani kuri icyo gihe bigezweho umuntu rwose imyota igatinda gushira
eh ngumusore njya musore n'uwicara kugakaziye bakagaca imbaraga ese utekereza yuko wazinkwa uburyo burarirwa yararirwa gukora izindi ese utekereza ko burarirwa izikora itazi igihugu zayo ese utekereza ko umuyobozi mukuru wa burarirwa anywa inzoga yango niyo gusinda cyane ese utekereza ko umuyobozi wa sikora ari umusizi arara mu kabari we acuruza muri imwe reka mushimire ibintu bya UN Security Council tuzabigarukaho mu cyumweru gitaha gusa se ako wowe ubundi ko tuba tuganira uba wumva ibintu uvuga ufite uwuhe muti muti rero muti se ngenda ufite uhagije muti icya mbere nuko mbabarira gato dusubire kuri betting nubwo hari unsezereye ndabyanze betting kuki mwumva yuko umuntu yakizeho uriya mukino w'urusinga agambiriye guhomba wowe akakungura wowe niko wicaye ute wikoreye uwo mutwe w'ibiro bitanu ari gutyo utekereza ufite ikibazo gikomeye cyane wowe uri aho ngaho ngo ushaka umuzungu namuriye kuko aguhaye ibihumbi 50 nyamara umaze iminsi itatu betting maze tuvugiye gushora ibihumbi 20 cyangwa basi ibihumbi 10 wungutse rimwe muri ibyo byumweru bibiri wungutse ibihumbi 50 50 dukuyemo amafaranga wakoreye ubwo wungutse washoye muri ibyo byumweru bibiri ubwo wungutse ibihumbi 30 si byo nawe tujye mu mibare nyamara hari abandi noneho ni ukuvuga bafashe muri ayandi bariye ku bandi baguhaye utwo kugira ngo ukomeze ugire kuraje yo kumva yuko uzongera ukamurya ngumye umufatabuguzi nyamara uko ufata ubuguzi we yari harabariya ariko ubwe bwumva umuntu yashinga umushinga wo kugira ngo ahombe wumeho umuzungu biragoye ngo ugiye gukorariye amafaranga agara gutya ngo biryabareze wowe utekereza yuko bariya bashirwa bakora ibiryabarezi ndabaswe uburyo baguhereza ayo mafaranga bakemera bagahomba kandi baba bakodesheje n'amazu usaba ubundi se kuki wumva hari n'abandi mbona muri izi ngo mbabareye ba nyiri ibyo bintu iyo mishinga sizi ba nyirayo ubwo byitwa ngo izo ziroto ngo bari muri betting ya roto basari n'ibya leta umuntu bica no ku bitangazamakuru by'igihugu roto biriya bintu ni imikino bayita ngo imikino y'amahirwe oru imikino y'amahirwe uko ikora ni nta muntu ushinga poroje y'umukino w'amahirwe atawuregiretinga nawe ntabwo bivuga ngo nyiri uwo mushinga ngo yagize amahirwe make ngo noneho baramurye amafaranga yose bari butombore aba yayabikennye aba yabanje kuyinjiza cyane urumva ibintu ukuntu bikora wowe ukaza ese utekereza yuko tuvugiye iyo kampani yitwa niba inzozi roto sinzi niba ari inzozi roto utekereza ko yiyandikishije muri RDB idafite igishoro hari n'amafaranga asabwa na minicom kuba ufite menshi urakoze icya kabiri iba ifite ahantu heza yakodesheje heza hasa neza icya gatatu iba ifite abakozi n'abasekirite iba ifite n'abasekirite iba ifite n'amasikirini ibyo byose bishyiraho kugira ngo wowe ukire kugira ngo wowe uyirye ihombe ariko kuki abantu baba ari ibicucu vurema mbese uba wumva igambire yashize uwo mushinga wo kugira ngo we agukize wahombe cyangwa se mugabanire hagati uye abantu baba bari butsinde uwo munsi barabaza nubura arebye MTN gwishyira muri tombora nabyo uri ubwisiko nta bintu by'amahirwe bibaho nabyo barabibira ubusa kabone na leta ariyo yabishoramo ibibiba ibintu by'imikino y'amahirwe ntabwo ari imikino y'amahirwe ni imikino y'ubujura nta nubwo ari imikino bari kugutwara utwawe ntibiba bikiri imikino ubwo se wakina ngo haje ngo noneho kampani ngo yushora amaya ngo hanyuma ngo ukinjizamo umuntu
kumuntu winjize ngo kamubyara ngo bakaguhereza haya ngaya muyo yishize ngo nawe abazabyara ngo kagenda ubaryaho ngo hanyuma ngo ugakira ngo bo bakuza nicyo bita ngo financial freedom ngo uburyo ngo uzajya winjiza ngo wibereye iwawe nta kintu ukora are uwo ngo ubikubwira se we yicaye iwe nta kintu akora ruzi niba yarakize kujya azakubikubwira aragukunda cyane uburyo ashaka kuba a billionaire kuko urumva yahagurutse aza kuguhiga none se ko yahagurutse akaza kuguhiga none se iryo juru ashaka kukujyana mu ryo kwinjiza wicaye uwe kuki aticaye iwe mu rugo ngo yinjize ngo abanze yinjize habyo bintu abantu bajya babitekereza mbere yo kujya se abantu muri business ese umutwe bikoreye uwiki none se gihe cyo nibaza cyane kinakomeye cyane ni gute abantu babacuri ku buryo babajyana muri ibyo bintu ni kibazo gikomeye kubera iki kubera iki mutumva yuko kugira ngo ukore ikintu kugira ngo wishyize amafaranga bigusaba kuyakorera abanyarwanda uzabyara kandi ukabyara abantu bakuze ukabaryaho gutese ukiba gucurika ibintu njyana bishyashya mu banyarwanda niyo mpamvu reka noneho kino kiganiro kigiye kuba kirekire wihangane ahubwo nibyo abakunzi bacu baba bashaka hari igihe bababwira ati iminota ya mugabe kuyigabanya reka nicare neza noneho nanakubwiza ukuri hari umugabo yatangiye proje ye ayikorera hari mu majyepfo azana n'umuzungu kugira ngo bibere gite ariko yakozwe n'umunyakenya yinjizamo ayimporoyinga umunyarwanda umwe azana n'uwo muzungu bakodesha igipangu baravuga ngo bo baragura imbwa z'ibibwana bashora amadorari 300,000 buri mbwa buri kibwana bakiguraga amadorari 200 barabigura kugeza aho ibibwana birangiye byuzura igipangu noneho barangiye bongera igiciro bati noneho ikibwana turakigura amadorari 500 kuko byari byashyize mu baturage wa munyakenya abwira umunyarwanda wa munyarwanda uzi ko bari batatu wa munyarwanda akajya abihereza abaturage kugira ngo baze babigurishe uwo muzungu uwo muzungu akongera akabigura ariko urumva ubwenge bwe kugeza ikibwana kigeze ku gihumbi cy'amadolari kigeze ku gihumbi cy'amadolari bya bibwana byo abyinjiza abisubiza abaturage anyuze muri wa munyarwanda kugira ngo noneho byongere bigaruke bigure arangiye yigira iburayi amafaranga ye yari amaze kunguka inshuro eshatu icyo kintu uracyumvise kuko niba utumva iyo bizinesi ukuntu yakoze ubwo butekamutwe uko bukora ntabwo abo bantu baba bakibyumva ubwo butekamutwe ko aribwo bugezweho ko busa nk'ubu buri mu bintu byose wagiye uvuga hariho ibiti byigeze kwaduka mu mutara wose ngo hari specific tree ngo hari igiti usize niba cyitwa gute ngo ugishakishe kivamo parufe se ego niko baragihigaga cyane baragihigaga ariko umuntu wakoze uwo mushinga nta nubwo ibyo biti byarengaga igihe yari abifite niyo wari ubifite wabiguraga niyo yageze hagati akajya anabibagurisha kugira ngo bongere babimugurishe kugezaho abibagurishije baramubura moto zose zo mu mutara zari zitagitwara abantu zaragiye gushaka ibyo biti kugezaho bamubuze ariko amashyamba bari bamaze kuyasa leta kugeza bihagurukiye ni igiti kivamo parufe bakavuga uganda yigeze kwaduka ikintu hari abantu baba bafite imitwe irimo uruhara ugasanga uruhara rurabengerana n'ikirahure gusa hakaza ikintu ngo iyo mitwe ngo hari ubutunzi burimo birashake abantu babaca imitwe leta yagiye guhaguruka abasaza batakigira imitwe haraguruka igihuha ngo ubu perezida w'icyo gihe wari uhari muri uganda witwaga obote ngo yubakishije inzu ngo imitwe y'abantu
ariko yari propaganda ya Museveni. Sindabona umuteka mutwe ndarabona ko mbona abantu batitonze ahubwo ku mugani yaryo shiduka bagutumye n'akaguru k'umuntu cyangwa akaboko si abantu bari kwica abandi none se si gutyo kazungu ehe ibi bintu ni ikibazo gikomeye iyi sosiyete irarwaye ni gute wumva ariko ko ucyo mbere y'uko umuntu avuga ngo afate ibibwana birenze ubundi ku cy'umuntu agura ibibwana birenze 20 nimwe mwibaze ndetse afite kampani yo kurya imbwa kandi ibyo bibwana ntabwo byigeze birenga iyo ntara kandi ibyo bibwana urugendo rubyakoze ni ukuva muri ba nyirabyo bikagaburirwa mu gipangu cy'umuzungu bikongera bikarangira amaboko ya ba nyirabyo bariwe umuzungu akigenda n'umunyakenya umunyarwanda agasigara avuga ngo data buzaragiye nawe akajya muri Kenya ubanze yaragarutse kada kawe wambwira uti genda ari umukozi uza abantu hano babeshya bafite ibi kampani ngo bijyana abantu kwiga mu mahanga ngo bibashakira ngo amashuri baraza akavuga ngo tanga aya mafaranga byarangira ngo ibintu bigapfira muri visa ibidapfiriye muri visa akakubwira ngo ikigo ngo byaranze ngo tegereza abantu sinjya babona kuri YouTube barira kuki abantu babateka umutwe kuki giye ko mbona bimeze nka muri bya bihe bya nyuma ngo kumenya uvugisha ukuri nubeshya bizagorana na niba ushaka ikigo buri mashuri yose afite ama website shakisha contact yabariyo bagushakira ishuri basi udiyishyure ariko ari ukugezeyo uzi maguyi zigeze mu kubona visa z'i Burayi Schengen no kubona visa Amerika maguyi zirimo tanga aya ngaya turagushaka urategereza ko umuzungu aguhereza visa mu buryo ngo yirengagije amategeko yashyizeho ngo kuko ngo hari umuntu wakubeshye ko azi uburyo bikorwa ngo umuhereze akantu arakubeshya embassy isohora visa ubwoko bw'amavisa bafite nibyo ugomba kuba wujuje yego nta bindi nta muntu wo kunyura ku ruhande gushakira umuntu uvugana nawe muri ambasade ngo muhe akantu ngo atushakire visa guteze none se azaba na visa officer uzajya gukoresha interview wowe nugira ikibazo ngo uriya uzakoresha interview mu ya visa uzaba bavuganye tuzaba twavuganye uzaba mwavuganye iki se ngo samuhereza akantu ngo uhagerayo we nta n'amakuru afite we akakubaza ibyo akubaza ubwo atsindwa ukagaruka iki ati buriya hari akabazo kabayemo ariko turagakurikirana ngo ahubwo reka ngo kubikorera mu Rwanda ngo noneho ujye Nairobi ngo ujye Dar es Salaam uri kubona visa ubwo ni ubwo kuki abantu babacurika bakabarya umuntu hari abantu birirwa kuri MTN bakubwira ya mafaranga yohereze kuri iyi nomero kugira ngo uze kubyitiranya n'undi yenda wagombaga kohereza washatse icyo ukoresha ubuzima bwawe ukagira uko wunguka ukava mu bintu nk'ibyo by'umwanda ko ntabwo bishobora kurangira uri amahoro nta muntu nyereka umuntu byakijije biragoye umuntu ashobora no kubigura no kubonamo amafaranga ibyo bintu akaguramo ibipango ariko mu kanya gatoya leta itagera kukubaza imva n'imvano y'ubwo butunzi bwa wabukuye ugasanga urafunzwe leta ibipanga irabifatiriye usubiye mu makumandazi ibyo bintu mwavuye mu manyanga mugakora ibintu bibiri regite mugakoresha amaboko yanyu murakoze ya mugabe reka nkushimire cyane ku nama utanze n'ubusesenguzi ntabwo ari ngombwa ko buri munsi tuvuga ibintu biturika bya politike ngo ibyo bindi nabyo tuzabiganira ngo turebe aho barasanye gusa n'ibi biba bikenewe reka nshimire Robert Mugabe kandi nshimire abadukurikiye mwese twababwiye ko muzajya mugira muri comment mukandika aho muherereye hanyuma mugashyiramo n'ibitekerezo byanyu
ibitekerezo byawe turabikeneye. Hanyuma ari n'urubuga turi gukora rwa WhatsApp tuzajya tuganiriraho. Yego. Ndabashimiye cyane.